Muraho neza none ni karibu kuri YouTube channel yacu, aho tugiye kuganira ku ngingo y'ingenzi yagira akamaro abagore batwite, by'umwihariko tugiye kurebera hamwe ku ngingo ikomeye cyane kandi ikunze gutera impungenge ku bagore batwite n'abashakanye muri rusange, ivuga ku miterere y'imibonano ikwiriye mu gihe umugore atwite ndetse n'inda amezi igezeho. Bashobora kwenda mu kwezi inda ifite amezi 2 imibonano mpuzabitsina ishobora kuba yemewe, ariko wagera ku mezi 8 9 ntiyemerwe. Nibyo tugiye kuganira hamwe rero, ibirasha kugufasha mu rugendo rwawe rwo gutwita kandi bisigasire n'umubano wawe n'uwo mwashakanye mu rugo ntaho bangamiye. Iyi video ni ingenzi, hari uwo uzi utwite cyangwa nawe niba utwite, ino video ni igisubizo kuri wowe. Muri kumwe na Dr Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira by'umwihariko gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu, kugira ngo mukomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubagezaho ku gihe. Birumvikana ku mugore utwite hari byinshi bihinduka kuri we, umubiri urahinduka muri rusange, ibi byose aba ari ingenzi. Ariko by'umwihariko ubushakashatsi bwemeza ko imibonano mpuzabitsina mu gihe umugore atwite ari ingenzi cyane, kuko zituma arushaho kugira ibyishimo agira, bikaba bishobora kugera no kuwo atwite. Ikindi mugomba kumenya, ku mugore utwite hari impinduka zitandukanye zigenda zibaho, by'umwihariko ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina buragabanyuka rimwe na rimwe kuri bamwe bitewe n'igihe inda igezeho, kubera ko wenda ashobora kujya nk'ibimenyetso bitandukanye, hariho nko guhurwa mu bo bashakanye cyangwa se umugabo we muri rusange. Umva ko ibi aba ari ingenzi kubimenya. Dore igihe imibonano mpuzabitsina ishobora kuba ikibazo ku mugore utwite, ni igihe umugore utwite ava amaraso mu gitsina, nka biriya twita placenta previa, aho ingobyi y'umwana bitereye ku nkondo y'umura hasi, baho ikintu cyose rero cyabaho gikomeretsa hasi cyangwa se gikora hasi ku nkondo y'umura mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina, gishobora kongera ibyago byo kuva cyane, bityo bikaba byatuma umwana yabura ubuzima cyane umugore utwite akaba yabura ubuzima. Ikindi hari ukubabara mu nda cyangwa se mu gitsina. Umugore ubabara mu nda cyangwa mu gitsina atwite ntabwo aba yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina, kuko bishobora kumukurira akaga. Umugore watangiye kugira contraction cyangwa ibise, nawe ntabwo yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina, kuko urumva igihe kiba cyarengeranye. Ibyago biba bihari ni iyo placenta previa cyangwa se iyo ngobyi y'umwana yitereye hasi, ashobora kuvamo kuva cyane ndetse bikaba byateza urupfu. Ikindi ni igihe inkondo y'umura ari ntoya cyane idahagije, igihe nabwo gukora imibonano mpuzabitsina bishobora gutuma inda yabasha kuvamo, kuko inkondo y'umura idahagije ngo ifunge hasi bishobora gutuma umwana asohoka igihe kitageze. Ikindi igihe hari indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, iki gihe nabwo ntabwo umugore aba yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina, kuko bishobora kuzongera cyangwa se bigatuma bikwirakwira, bikaba byagera no ku mwana cyangwa umwana ari nubwo aba afunze ntawamenye. Niyo mpamvu bisaba kwitwararika igihe ufite infection, zaba infection urinary cyangwa se infection indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina utwite, ntabwo ari byiza gukora imibonano mpuzabitsina. Dore rero tugiye kurebera hamwe ingingo y'ingenzi nyine aricyo nyamukuru ku miterere y'imibonano ikwiye kuri umugore utwite muri buri kwezi. Imiterere y'imibonano ikwiye, icyiciro cya mbere ni ukuva ku cyumweru cya gisama kugeza ku byumweru 12, ubwo ni amezi 3 ya mbere. Umva babaye impinduka zitandukanye ku mubiri w'umugore utwite, ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bushobora kugabanuka kubera isesemi, umunaniro n'impinduka mu misemburo. Imiterere y'imibonano mpuzabitsina yemewe muri iki gihe hari ugukoresha imyanya ituma habaho gukorakoranaho nka za spooning cyangwa se side laying, bifasha mu kugabanya umunaniro no kongera ibyishimo. Hano kubera umugore aba yarahuzwe umugabo, niyo mibonano mpuzabitsina cyangwa ubwo bwoko bwaba bwemewe. Icyiciro cya kabiri ni ukuva ku byumweru 13 kugera ku byumweru 26. Ubwo n'urebye ni ukuva ku mezi ukwezi kwa 4 kugitangira kugeza ku kwezi kwa 6. Impinduka za ku mubiri w'umugore utwite, hari umubiri ukomeza gukura kandi ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bushobora kwiyongera. Imiterere y'imibonano yemewe muri iki gihe ari ugukoresha imyanya ituma habaho gukorakoranaho nka woman on top cyangwa se dog style, bifasha mu kugabanya umunaniro no kongera ibyishimo. Dog style, woman on top, nayo izindi tekinike zishobora gukoreshwa mu mibonano mpuzabitsina kuri iki gihe. Icyiciro cya gatatu ni ibyumweru 27 kugera ku byumweru 40, ubwo ni ku mezi 7 kugera umugore abyaye, n'imbere ko nabivuga ku byumweru 40.
impinduka ziba ku mubiri w'umugore, umubiri ukomeza gukura cyane kandi ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina bushobora kugabanuka kubera umunaniro n'impinduka mu misemburo. Akenshi umugore wenda kubyara nyine ubushake bw'imibonano mpuzabitsina bwagaragaye. Imiterere y'imibonano ishobora gukoreshwa hano, gukoresha imyanya ituma abo gukorakorana nka side lying cyangwa se woman on top bifasha mu kugabanya umunaniro no kongera ibyishimo. Ariko ahangaha nanone zirikana ko umugore inda igenda ikura niko gukora imibonano mpuzabitsina bishobora kugorana kubera ya nda ibyiga imbere. Igihe rero abagore batwite bagomba guhagarika imibonano mpuzabitsina ni igihe abagore batwite bafite ibimenyetso by'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ibisobanuro urumva hano ni ingenzi kuko bivuze haruguru umugore ufite ibimenyetso by'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ya infection urinary cyangwa se n'izindi ntabemerewe gukora imibonano mpuzabitsina kuko bishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umugore ndetse n'umwana. Ikindi afite ibibazo by'ubuzima bw'umubiri. Bisobanuro birumvikana umugore ufite umuvuduko w'amaraso ukomeje, hypertension n'ibindi ntabwo nawe yemerewe gukora imibonano mpuzabitsina kuko byamushyira mu kaga. Ikindi iyo umuganga yabibujije ntabwo byemewe. Akenshi iyo umuganga abujije gukora imibonano mpuzabitsina tubyita pelvic rest, ukaruhuka. Akenshi biba byiza umugore yagumye mu bitaro kuko agiye mu rugo igihe bidashoboka. Aha rero akenshi ushobora gusanga ikibitera aho dukunze kwivuza ni igihe umugore afite ya placenta previa y'ingo by'umwana itereye hasi kugira ngo dusunike umwana akureho gato cyangwa se ibyumweru byengere cyangwa se ibihaha bye bikure. Igihe rero umugore abujije gukora imibonano mpuzabitsina bityo igihe aguma mu bitaro. Murakoze cyane mwe kwa Dr. Gasango Patrick, kora subscription, bye.